Ese Afrika yaragurishijwe? Afrika iracyari mu bucakara? Abanyafrika baracyari mu bucakara cyangwa turigenga? Ese nimba tutarigenga niki cyabuze? Certes que l'Occident a violenté, volé et violé l'Afrique. Quelle est notre part de responsabilité en tant que dirigeants africains? N'est-ce pas nous, dirigeants africains, qui prêtons le flanc pour qu'on nous piétine? En effet, nous avons abandonné notre identité pour ne rien être. Nos noms ont disparu pour faire place à d'autres noms importés et qui ne collent pas à nos réalités. Il nous faut reconquérir notre culture. Nous avons singé en copiant l'Occident, en monogamie. Voilà qu'aujourd'hui, on veut nous faire croire que des contre-valeurs, des attitudes contre la nature relèvent du ressort de la liberté. Il ne sera pas question d'homosexualité en Afrique. Je le répète, il ne sera pas question d'homosexualité chez nous. Yego rwose birazwi. Abanyaburayi bahohoteye Afrika mu buryo bukabije bakanarwiba pe birazwi. Ariko se twebwe nk'abayobozi ba Afrika n'uruhe ruhare natwe tubifitemo? Ubwo si twe abayobozi ba Afrika tutanga urugari kuri abo bantu kugira ngo baze badukandagire? Twemeye kuba ubusa kiyambura indangagaciro zacu z'Ikinyafurika, yewe n'amazina yacu turayiyambura. Amazina yacu y'Ikinyafurika twemeye kuyambura, dufata ibizina by'ibigurano bituruka iyo ngiyo aho tutazi, bitajyanye n'umuco wacu w'Ikinyafurika. Tugomba gutekereza uko twakora intambara irwanira umuco wacu n'indangagaciro zacu. Twakoze amakosa yo gukurikira imico y'aba bantu, twarabaretse batwushyiramo imico yabo uko babayeho. Noneho bagezaho batangira kutwigisha ko ibintu bitajyanye n'indangagaciro za muntu ngo ni uburenganzira bwa muntu. Niyo mpamvu noneho ntituza bemerera ko izina ubutinganyi rihabwa intebe muri Afurika. Ndabisubiyemo, ntituzemera ko izina ubutinganyi rihabwa intebe muri Afurika. Iwacu ntituza byemera. Uyu mugabo Baziye ni igitangaza. Mwumva amagambo akomeye uyu mugabo ari kuvuga. Reka mbibutse ko ari kuvugira aya magambo mbere y'ibihugu byose bikomeye byo ku isi, mbere yabo bazungu bose bavuga ko bafata imyanzuro kuri Afurika, babandi bavuga ko ngo nibo baduha inkunga, babandi babuza Abanyafurika ibyo bashaka ko bakora cyangwa ibyo badashaka ko bakora ngo kugira ngo bahe inkunga. Uyu mugabo ari kubivugira mbere yabo abareba mu maso adatinya. Ni ukuvuga ko ibi bintu twabisobanura ko ari kubabwira yuko ntago dukeneye kugurishwa, ntago dukeneye izo nkunga zanyu kugira ngo muze muduhe ikindi kintu kiza kutwangiza. Ni ukuvuga ko ari kubabwira ntago dukeneye ya mihanda yanyu isa neza ibengerana muduherekezaho n'ubuhiri. Ni dukeneye ibyo bintu byanyu muri kuvuga ngo inkunga cyangwa ubufasha, ariko muri kutwangiza, mutwangizamo indani gahoro gahoro kugeza igihe tuza kwisanga ntitukiriho, ahubwo ni mwebwe muriho. Abwiye neza abayobozi ba Afrika, arababwiye turemeye. Abazungu barakandamije Afrika, barayikandagiye, barayitobatoba, bayikora icyo bashaka. Ariko se twebwe tucyari hano, twebwe tuba tuhagaze hano buri gihe, twebwe natwe dufite inshingano z'uwo mugabane mu maboko yacu, niki dukora kugira ngo ibyo bintu bidakomeza? Si twebwe tubaha urugari kugira ngo baze badukandagire? Kuko nitwe
tujya gusinya ayo masezerano nitwe tujya kwemera ibyo bintu nimba ahangaha hari ubwoba bwo kubaho abanyafrika tusigaye turi huko simbizi umunyafrika asigaye atinya avuga ngo reka mbabare imyaka 20 mbabare ariko uzaza nyuma yanje aze atababaye rimwe umuhanzi wo munyamerika w'umwirabura Arkeli yaravuze arareba ukuntu za metro za gari ya moshi ibintu byose biri kugenda bimeze neza aravuga nimba uyu munsi meze neza ndi kwinjira muri metro nkageraho ngeze nimba uyu munsi ndi kugenda muri voiture nziza ikorewe hano nimba uyu munsi mfite agaciro kuko ndi umunyamerika nuko hari ababyeyi bacu n'abasogokuru bacu bemeye guteseka bemeye kubabara kugira ngo jyewe mu iki gihe cyanje sinzababare nuwe munyafrika afite icyo gitekerezo aba bayobozi bacu bafashe icyo gitekerezo bakavuga reka tubabare uyu munsi ariko ejo abazadukomokaho bazishime bazabeho mu buzima bwiza muri Afrika yacu byashoboka cyane izo metro zubatse nabo basogokuru baba Arkeli ni namaboko yabo ibyo bintu byose mubona aho ngaho babyubatse namaboko yabo abashinwa uyu munsi nimba ubushinwa bubaye igihugu cya mbere muri economy kwisi nugera mu migi yabo kabona numugi umeze neza cyane nuko harabemeye kubabara barababaye babikora namaboko yabo uyu munsi umushinwa uri kuvuka ari kuvukira ahantu heza uyu mugabo baziye arababaza sitwebwe tubaho urugari kugira ngo baze badukandagire noneho reba ibintu byose byacu twarabitanze n'amazina yacu y'ikinyafrika twemeye turayareka umuco wacu twarawutanze ku buryo noneho basigaye bumva ko bafite rezo n'imbaraga zose zo kuza kutwigisha ko ibintu bitajyanye n'indangagaciro z'umunyafrika ubwo bisobanuye uburenganzira bwa ayise abakurira inzira ku murima ayise ababwira ijambo muri iki gihe umuzungu nashaka kumva mu kanwa k'umunyafrika akivugiye New York aho ngaho muri Amerika akivugiye New York mbere yabo ba Biden mbere yabo bazungu bose izina ubutinganyi ntago turishaka muri Afrika yacu noneho aho bigeze ibyo ngibyo twakiriye byinshi ibingibi ntago tuzabyakira murabyibuka muri Afrika ubu ngubu nta bantu bakeya cyane bamaze kwanga ibyo bintu abayobozi ba Afrika bake cyane nibo bamaze kwipronosa bavuga neza bakahagarara bakavuga ngo ibi bintu ntago tubishaka abo je maze kumva mu matwi yanje hari president wa Uganda Museveni aho yavuze ko biriya bintu ntago byemewe muri Uganda bashiraho nine ku nshinga amategeko yaho yishiraho amategeko y'umuntu uzafatwa ari umutinganyi ari gutingana igihano azabona harimo yewe n'igihano cy'urupfu ngira ngo ni Burundi naho biriho Tanzania naho ngira ngo naho babishizeho nigeze kumva Macky Sall nawe muri Senegal bari kumubaza kuri France 24 kuri bibere ibyo ngibyo nago yabaye kategorike cyangwa ahagarare ahantu hamwe gusa icyo yavuze ko abazungu nago mugomba kuza kudutegeka mudushiramo imico itari iwacu oni mureke abantu bitoranyirize icyo bashaka bitewe n'imico yabo yatinye kuvuga ku mugaragaro ngo ntago tuzabyemera ntago yafashe uruhande ibyo nibyo icyo nicyo kibazo dufite muri Afrika aho muri Afrika abona ko iki kintu si kiwacu iki kintu ntabwo kikwiye ariko agatinya kubivuga kubera ikintu runaka kubera guhabwa kubera sinzi atashaka kwiteranya akemera ko imbaga y'abantu benshi noneho igwa muri ibyo bibazo ariko mwibagiwe ko iki kintu ari cyaha runuka Imana yanga
tureke tubyonyine ngo muzungu cyangwa se ibiki nibiki imana yakuremye uribagiwe ku ibingibi ibyanga wibagiwe ku ibingibi ari byo byatwitse Sodoma na Gomora aya mateka twayize turabana dukamba kamba niki cyahinduye mu mitwe y'abanyafrika kandi abize abitwa ko bari ba licencié ba docteur ba fite za masters nibyo bari gufata ibyemezo bigayitse ngibi ngibi byubutinganyi bemera ko biza muri Afrika baziye abakurinzira ku murima arababwiye iki kintu noneho mwazanye byinshi ariko iki kintu ntago tuzemera ko kigera muri Afrika shuti za chano yacu nimwibagirwe gukora subscribe kanda hari ya kuri like please kanda hari ya kuri like kanda tera comment kuri ibi biganiro utavuze ntago tuzamenya uko Afrika yacu ihagaze iyi generation niyo generation igomba guhindura ibintu muri iyi Afrika nitudakurikira amagambo y'aba bantu noneho natwe tubaje nyuma tuba tubashigikire tuzakomeza mu bucakara tukomeze mu bucakara tubyara abana babe nabo badukurikire mu bucakara muri buka kera mu cy'abami harugiye umubyeyi yagendaga gukora ibwami nk'umucakara akagenda agakora noneho hari igihe wenda yarwaraga cyangwa sinzi agapfa bikaba ngombwa ko umwana we ntago byarangiriraga hariya umwana we ajya kumusimbura akomeza kore mpaka igihe cye agomba kurangiza kirangire ibyo nibyo dukeneye niyo ngiyo nibyo ngibyo turimo nuko systeme gusa y'amazina niyo yahindutse rero nimba mudashaka ko nabana bacu baba muri ibi bintu cyangwa iyo generation ikomeza tukaza kumva ngo Afrika yacu yabaye y'ubutinganyi gusa kuko bifite imbaraga byinshi cyane teraria comment tanga ibitekerezo byawe kugira ngo tumenye aho tuhagaze tumenye niki twakora buriya iyo ikintu kitangiye kuvugwa cyane kitangiye kuvugwa cyane kikavugwa kikamaganwa kiburi imbaraga tera comment ni wibagirwe guteraho gukandaria kuri like please kandaria kuri like sharinga iki kiganiro kigere ku bantu benshi kikere ku bantu benshi koramo utuntu duke duke udushire ku ma platform yawe monsieur le president ce qui vient d'être décrit sont les étiquettes profondément malheureuses d'une ONU aujourd'hui résumée qu'à sa portion de forme car 1,2 milliard de personnes sont plongées dans la misère. 2000 milliards de dollars US dans l'armement. 20 fois le budget de l'ONU dans le nucléaire. Sur les questions de développement, l'Afrique reçoit du FMI et de la Banque mondiale 34 milliards de dollars contre 160 milliards de dollars pour l'Occident. La paralysie du Conseil de sécurité de l'ONU, la paralysie de l'Organisation mondiale du commerce, la montée des tensions suite au repositionnement géostratégique. L'Organisation mondiale du commerce également encore bloquée. Le Fonds monétaire international FMI et la Banque mondiale qui fonctionnent en véritable usurier. L'Organisation mondiale de la santé qui est de plus en plus dominée par les firmes pharmaceutiques de rente, donnant ainsi une priorité commerciale que sociale aux vaccins tels que le vaccin contre la COVID-19. L'ONU qui devient de plus en plus l'ombre d'elle-même de par les tentatives de sa prise en otage par un conglomérat de puissances internationales impérialistes, brouillant ainsi la clarté et le sérieux dans ses prises de position, etc. Par conséquent, les peuples africains en général, et sahéliens en particulier, se battront vigoureusement pour que la CEDEAO, l'Union africaine et l'ONU soient des institutions au service véritablement des peuples du monde pour leur profonde émancipation et le progrès social véritable. Parce que ce sont les manquements de ces organisations, leur manque de sincérité, leurs décisions clientélistes et à géométrie variable, la couverture des tripatriages constitutionnels avec leur lot de crimes, la promotion de la mauvaise gouvernance, le pillage, la désorganisation sociale et la corruption qui conduisent immanquablement au coup d'État, qui ne sont donc que des conséquences. Traitons donc les causes et les conséquences disparaîtront d'elles-mêmes. Mais si nous continuons avec ce jeu de l'Autriche, à la diplomatie d'hypocrisie, aux mensonges et hontés d'État, aux crimes organisés, aux tripatriages constitutionnels,
et à la fabrication de l'arme à la tête de nos États africains, même l'ONU risque de ne pas échapper à un coup d'État. À bon entendeur, salut. Dans ce sens, ariko namwe onire kamba subireho ibi bintu bitajyanye no kuringaniza abantu ibyo ngibyo nibyo biri gutuma bamwe bateseka bamwe bakaba mu buzima butajyanye n'ubu buzima tugezemo ni gute mushobora gusobanura ko Afrika ibona muri FMI amamiliyari agera kuri 34 z'amadolari ariko abanyaburayi bakabona amamiliyari ibihumbi ijana na 60 by'amadolari ibyo bintu mwabisobanura gute ubwo uko kutaresha mwabisobanura gute kutaresha mu kanama gafata ibyemezo k'umutekano kutaresha mu kanama gafata ibyemezo by'ubucuruzi muri Loni kutaresha ku buryo ibihugu byifataho ibyemezo n'ibihugu byigenga byonyine ibi bicupuri by'iyi miryango yanyu yo muri Loni bibera bamwe abandi bikabakandamiza iyi miryango yanyu yose itaresheshe abantu dore nka nk'uyu muryango w'ubuzima koko utaresheshe abantu reba iyo habaye ikibazo n'icya virusi nk'uko cya COVID guha abantu inkingo zituma abantu bagira ubuzima ariko nabyo mukabera bamwe n'abandi mukabakandamiza mugaha abanyaburayi imbere y'abandi kandi byinshi kuresha kuruta abo mugiye guha muri Afrika iyi oni imaze kuba nkaho nayo yafashe ubugwate n'abantu bafite imbaraga n'ama companies fite imbaraga z'aba bantu b'abazungu n'aba banyaburayi bicaye aho ngaho iyi oni nta kintu imeze nkaho ikivuze imeze nkaho na chemezo ikifata yonyine kuko imeze nkaho yafashwe ubugwate niyo mpamvu abanyafrika ubu turahagurutse cyane cyane muri Sahel muri CEDEAO muri Union Africaine nabo tugiye kurwana ko ibyo bicupuri byose by'ama organisation hamwe na ONU biba ama organisation cyangwa imiryango irengera abantu koko bose bakaresha kandi mu buryo bwumvikana bitari ibintu byo kubera bamwe n'abandi bagakandamizwa Eregana handi haturuka ibibazo ahaturuka ibibazo ni mwiyo miryango mvuze ba imiryango itazi gufata ibyemezo bibereye abantu bose kandi kuri bose kuko twavuga ko ari bo barebera cyangwa ari bo basponsoriza ibi bintu by'imiyoborere mibi kwicisha abantu intambara z'urudaca udutsiko tumwe na tumwe twungabanya imitekano y'abandi ibyo za kudeta ziza nibo baba bari kwisonga nimba kudeta ziza kubera iyo miyoborere mibi iba igaragara mu bihugu kandi ugasanga iyo miryango ariyo irimo kubashigikira ndabahamagariye rero kureba mu mizi gushaka ikibazo mu mizi n'iki gituma ibyo bintu byose bihora biza muri Afrika ibyo bintu by'amakudeta biza kubera iki nimurebe kudeta gusa ahubwo murebe imizi ni imiziye mpamvu izo kudeta ziterwa rero reka mbaburire nimukomeza muri iyo mikino y'amapolitike y'uburyarya no guhishanya hishanya mugenda mubeshana abantu babibona nimukomeza kurebera cyangwa gupanga ubwo bwicanyi buri organize cyangwa buteguye mu bantu mugakomeza kureba ukuntu ama constitution agenda ahonyangwa mu bireba mugaceceka mugakomeza kwikorera ibisirikare biyobora Afrika ho kugira ngo igisirikare kibe cy'igihugu hano muri Afrika yacu ibyo bintu bikomeje mugakomeza mubirebera reka mbabwiza ukuri na hano muri Loni muzashiduka rimwe mutewe kudeta havugwa menshi hakumva nyirayo uyu mugabo Bazie
umukurikiye ntabwo ushobora uba wumva narangize kuvuga akomeza ababwire tugize abaprezida 20 ibihugu bya Afrika ni bihugu 54 tugize abaprezida 20 bahagarara buri giye hariya muri Loni bakababwira gutya tureke kuhagarara iyo bahuye nabo bazungu mwizo entretien bajya bakora bakababwiza ukuri gutya naho tutumva muruva iyi Afrika yacu byagenda gute erega bafatira numwe umwe ushaka kuvuga bakamufatirana bakamwica kuko ari umwe ariko bavuze bose babaye gutya bakavuga gutyo Afrika yagenda gute tera comment ukuri kubyumva nago yari yiminwa uyu mugabo arahagaze hari yarababwiye neza abya noneho namwe onireka mbabwire ibi bintu byanyu byo kwemera murebera mutaringaniza abantu mufite imiryango hano tuzi za imiryango ishinzwe ibintu by'ibiribwa ibintu by'ubuzima ibintu bya education aya ma financement ya ONU mutanga ni gute namwe mwenyine mutaresha abantu Afrika ni umugabane munini cyane bivugwa ko ari wo wa kabiri ku isi Afrika iratuwe ifite abaturage benshi cyane nago byumvikana ukuntu FMI ifata amafaranga iyo igiye guha mu migabane mu bihugu bya Afrika ibihugu by'i Burayi ibihugu byo bindi byose amafaranga yose baha ibyo ibihugu byo muri Afrika yose uyateranyije ukayashira yose hamwe icyo baha Cameroun, Senegal, Gabon, Guinée, za Congo, Burundi, Angola, ibyo bihugu byose amafaranga yose aturuka muri FMI aza muri Afrika. Ngo angana na miliyari 34. Ariko noneho iyo ugeze ku mafaranga ahabwa ibyo bihugu byo by'i Burayi. Reba iyo intervalle cyangwa ubwo busumbane buri aho ngaho miliyari 160 ubwo ni ugukuba inshuro zingahe aho wakuba inshuro zingahe kugira ngo ugere ku uwo mubare ubwira ibyo bintu byanyu muri gukomeza gukora ibyo bintu mutaresheshe abantu mudakorera mu kuri reba kiriya gicupuri cyanyu cy'umuryango ushinzwe ubuzima ibintu byadukoreye muri COVID inkingo zikaboneka mukabanza mugahabanya Burayi kuko kuri mwebwe nibo bafite kubaho mbere y'abandi mubanza murabaha none igiye mwaje guha Afrika mubaha bike bidakwiye kandi wenda bidafite n'imbaraga nk'izo mwaha abo bantu banyu noneho aza kubabwira ibi bintu bibera muri Afrika mujya mubireba mukabireba ukuntu bimeze mukabona ukuntu ubuyobozi runaka bwa Afrika kubera ko ari mwebwe ama organisation yanyu ya hano i Burayi yabo ibyo bihugu bikomakomeye biba bikorera muri Afrika mubizi bikazana amakavuyo n'amadesordre aho ngaho mu bihugu byacu bigatuma mu bihugu byacu hazamo inzara kwicana intambara ubwo butegetsi bukaguma aho ngaho muri kubureba budafasha na namba n'ikintu kimwe abaturage ari mu butegetsi igiye butewe kudeta mukaba kandi ba mbere kuhaguruka ngo ibyo bintu ntago bikwiye nimba ibyo bintu bidakwiye tukoresha ubwenge ese hakuye noneho ubwo buyobozi buguma bwica abaturage rero ibyo bintu byanyu bitarimo ukuri biragaragara ko na ONU nayo na jambo igifite kuko ni nkaho iyi ONU yafashwe ubugwate n'abandi bantu bakomakomeye nk'uko Afrika yafashwe ubugwate hari ibihugu bikomeye hari za kampani zikomeye zabafasha ubugwate zisigaye zibakoresha nk'agapion mwemeza ibyo bo bashaka ibyo badashaka ntago mubikoraho rero niyo mpamvu twebwe abanyafrika tugiye kuhaguruka turwane iyi ntambara yo muri Loni niyo mpamvu ibi bintu nibikomeza
yahise abibabwiriraho ngaho no kurya iminwa. Uyu mugabo aratangaje, uyu mugabo aratangaje. Niyo mpamvu ibi bintu nibikomeza gurya, muri gukomeza kuvuga ngo ngoza kudeta ziri muri Afrika ngo ibiki nibiki, namwe ahangaha iyo kudeta mugiye kuyibona, iyo kudeta mugiye kuyibona. Tekereza aho wakumva ngo New York muri Loni hatewe kudeta, ngo iyo kudeta namwe muraza muyumveho, muraza muyumveho nimudashaka guhindura imikorere, kuko mujya muteza ibintu hanyuma mukaza kandi mukabyitwitira. Buriya iyo mumva henshi hari za kudeta, baba barimo kwirwanaho, baba babuze ukundi kuntu babigenza. Abo bantu bakoreye izo kudeta baba bababwiye kenshi nibashaka kumva. Reba nkahanga muri Burkina Faso hashize ubungubu imyaka ibiri, I think Ibrahim Traore ateye kudeta uriya musirikare wundi waruriho. Ariko baravuga ngo mbere yuko aterwa kudeta, Ibrahim Traore yari umusirikare, yari juste umusirikare urwana nabo bateroriste muri ubu butayu iyo ngiyo. Ariko byabaye ngombwa ko aza muri capitale kubonana na president akamubwira ibi nibi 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 nibi, abaturage bararambiwe, natwe abasirikare turi ku rugamba turananiwe, nta kintu tubuze kugira ngo tubone ibikoresho. Ariko kubera iki mutarimo gukora gutya kugira ngo turangize ibi bibazo? Nutareba neza rero ibi bintu, tugiye kubyifatira mu maboko turebe ukuntu twe twishakira solution, kuko turarambiwe. Damiba ntago yigeze yumva, umuperezida yitwa Damiba ntago yigeze yumva. Nyuma y'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri babonye ko binaniranye, nta kintu ari gukora, yicariye hariya gusa ari mu bushuti nabo bazungu b'Abafaransa biwe. Ibrahim Traore n'abagenzi be bahise bafata icyemezo, nk'uko bafashe icyemezo cyo kumushiraho ku yindi kudeta, bahise bafata icyemezo cyo kumukorera kudeta bamukuraho, Ibrahim yinjira ku butegetsi. Byazanye ibibazo bikomeye, bashizeho ibihano byinshi kuri icyo gihugu, ariko Ibrahim Traore yafashe ibyemezo bikakaye n'abagenzi be, baca umubano wose n'ibyo bihugu bishaka kwitambika. Ariko ubu ngubu batangiye gutera imbere, batangiye kubona solution y'ibibazo bari bafite. Niyo mpamvu uyu mugabo arababwiye mwebwe namwe, nimba we oni ubona ko koko bagufasha ubukwate, ubona ko nta kintu ushobora gukora muri ibi bibazo biri kuba mu bihugu bya Afrika murebera, namwe mugombwa guterwa kudeta, mukavaho abandi bagafata iki kintu bagazana ibindi bitekerezo bizima. Kuko bamwe batangiye kuvuga ko iyo oni iri kugendera mu bitekerezo bishaje, oni bayishizeho kera imbari inyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Ntago ivugururwa naho ngaho abantu bagenda gusa bakavuga amagambo bikarangira, bakagenda bakongera gukaruka undi mwaka bakavuga ibindi bigambo, na solution zifatirwamo, na byemezo bifatika bifatiramo bakabishyira mu bikorwa nabyo. Rero cyabaye igicupuri cy'Abanyamerika baragikoresha, n'abandi ba imperialiste bafite imbaraga nyinshi baragikoresha uko babyumva. Reba ibintu twavugaga ejo bundi bya droit de veto, mwabonye ibintu bakoreye Palestine. Ibihugu byose 99% kwijana biremera ko Palestine yigenga ibigihugu nk'ibindi bihugu byose. Amerika iza ishiraho veto yayo, iravuga jewe ndabyanze byose bita bipfa. Nukuvuga imbaraga zose y'ibyo bihugu bindi byose byakoze bita biba mfabusa. Amafaranga yose bashizemo ariya kugira ngo icyo kintu gikorwe bita biba mfabusa. Biriya bintu bigomba guhinduka nabyo. Ni gute umuntu umwe yaza akarangiza akatesha agaciro ibintu abantu magana n'amagana bicariyo bakabyigaho? Ntago byumvikana. Se ni uwo muntu umwe gusa ufite ubwenge kurusha abandi bose? Shuti zacu, nimba utara
kora subscribe nicho gihe kora sub na niko kudushigikira kuri icano yacu kora sub teraho like sharinga iki kiganiro kigere ku bantu benshi terana comment utubwire ibyo tugomba kongeramo ibyo twahindura cyangwa nimba unafite igitekerezo nawe gishire hariya nimba ari n'igitekerezo ushaka ku gusangiza abandi twandikire tuzakorane ikiganiro rwose utange ibitekerezo byawe bibe gusa ibitekerezo byubaka bitari byo gusenya murakoze.